Nshuti bakunzi ba channel yacu, turongeye turabashuhuje, amahoro y'Imana n'abane namwe. Mbere tugarutse tuje kubereka nk'uko twabibasezeranije ubwiza bw'umurenge wacu wa Rubaya. Murabona abaturage barahinga ibigori bimeze neza, ibishyimbo ni uko nk'uko murimo murabyibonera ku mashusho, murabona ko rwose nta kibazo gihari, abaturage bimeze neza, ibyo buhinzi bumeze neza, nta gihindutse, ikirere kidahindutse, abaturage babona umusaruro kandi babona umusaruro mwiza. Aha duhagaze rero, duhagaze ku musozi wa Ngangi, aho mubona agace gato ka Ngange, iyo urebye hakurya yaho ubona akagari ka Gishari, namwe murabibona ku bahazi, abatahazi nabo niyo mpamvu mwumva turi kuhababwira. Iyo ukomeje gutya kariya gasozi ko hakurya mubona ni Cyumba, Cyumba iriho n'agasozi ka Gishari biri kumwe, ugakomeza imbere gatoya murabyibonera ku mashusho namwe, aha ngaha ni kuri groupe scolaire ya Rubaya, aha mubona ibyuzi, aha ni ku kagari ka Muguramo, iyo dukomeje imbere gato tugera kuri santarare, tugakomeza gato imbere yaho naho murahabona imiturire myinshi cyane hano, iyo uturutse hakurya ahantu mubona umuhanda route principale, uriya ni umuhanda ujya Gishambashayo, ubwo ni mu kagari ka Gihanga, hanyuma iyo ukomeje imbere gato aho mubona inzu z'imituku rwose nyinshi, aha ni kuri centre de santé ya Rubaya, murabona ko rwose hameze neza, murabona isantere imeze neza, murabona muri santere hagati, iyo ukomeje kuri iriya misozi iri hakurya, hakurya mu misozi myiza cyane iri guhuriramo, ni hakurya aho bita za Gishambashayo. Gishambashayo hafite amateka yayo yihariye tuzanabagezaho mu minsi iri buze kuza, cyane ko uyu murenge ufite n'amateka menshi ariyo tuzagumya kubereka, aho bita muri Gasheke hari amateka yayo yihariye, Mabare ni uko, tuzagumya tubarebere tubagerere tujye tubabwira ubwiza bw'umurenge wacu wa Rubaya. Murabona ko turimo turagenda dutambika, turimo turagenda twigira imbere gato kugira ngo tubereke ishusho nyayo neza neza y'umurenge wacu. Hano twari tumaze kubereka ibya amashusho ya mbere yatambutse, aha ngaha murabona ko turi kugenda mu byiza, mu myaka ihinze hano, mu materasi meza y'indinganire, ari nabyo turimo tugenda tubereka, murabona ko tugikomeza tugenda, rwose namwe murimo murabyibonera ku mashusho, dukomeza tugenda tubereka, dusatira kugira ngo tubereke n'ahandi mutari musanzwe muzi. Turacyakomeza tugenda, namwe murahibonera, murahibonera neza, tayari murabona ibigori byiza cyane biri hano ku ndinganire nziza, ariko twongeye kuzamuka gato, murabona neza isantere uko imeze, tuzamutse aha mubona ku rusengero rw'Abadivantisite, tugakomeza n'isoko rya Rubaya aho riri. Inshuti zacu rero turabashimiye uburyo mudukurikirana kandi n'uburyo mutwereka ko turi kumwe, mukomeze mutwereke ko turi kumwe namwe, ikigaragaza ko turi kumwe ni uko muba mwakoze subscribe, mugakora share, mugakora like, tukagumya tukabona videwo zacu nziza kandi ziteza umurenge wacu imbere. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.